Abantu bazaya Berese n'indirimbo yitwa Buriana ya nuza ya Bosco tugiye gusohora. Indirimbo nziza. Warayumvishe? Cumu. Yitwa Ariko Buriana. Mushake n'amabara tuzajya twambarira umuhungu. Ndagusuhuje nanone kandi nkongeye kuguha ikaze hano kuri BME Empire. Binex Placide niko nitwa. Aha ni ku isengo y'ibyiza, aho ukura amakuru yose y'ingenzi y'abasitari ndetse ukamenya the update ku miziki igiye gusohoka. Nongeye kugushimira ko wakanze subscribe. Nawe utarayikora, reba ahari ijambo ry'umutuku ukande subscribe, tujye tubana umunsi ku munsi. Benex Placide niko nitwa. Brianna cyangwa Brian dushobora kuba ari umuntu tuzi. Urugero, tuzi nka DJ Brian nk'umukobwa twemera kandi witeje imbere. Tuzi n'abandi bantu, yaba aho dutuye mu makaritsiye, bitwa ba Brian, ba Brianna mu cyaro ndetse n'abandi. Gusa none si yo sujet tugiye kuvugaho, ahubwo none tugiye kuvuga kuri Brianna by Niyo Bosco. Ni indirimbo ya Niyo Bosco, ni indirimbo igiye gusohoka, ni indirimbo imaze iminsi icishwa ku mbuga nkoranyambaga za Niyo Bosco hamwe na Emrene. Emrene niwe manager wa Niyo Bosco, akaba ariwe CEO wa MIE Empire. Nkumenyesha ko, nkubwira ko indirimbo ya Niyo Bosco ni indirimbo yitezweho n'abantu benshi nyuma y'uko ashyize alubumu hanze, agakora indirimbo nziza kandi zigakundwa cyane, benshi tukazimenya, tukanazimenyera, tukanazikunda nk'umuntu dukunda. Ndibuka neza, niba nawe ukunda umuziki nyarwanda, ntabwo mu matwi yawe habura kujyamo indirimbo za Niyo Bosco nyinshi yakoze. Yakoze indirimbo nyinshi cyane, turazikunda ndetse tuguma gushyigikira uyu muhanzi cyane ko akora ibintu byiza, nk'uko bakunze kumwita Music Machine. Yanditse indirimbo nyinshi cyane ko ari nawe wandika indirimbo zose za ba Vestine na Dorcas. Ni umuhanzi wandika indirimbo nyinshi, akandikira, yandikiye Aline Sano, yandikira ndetse n'abandi bahanzi benshi batandukanye, nk'uko abyivugira ndetse nk'uko natwe tubibona mu mavidewo ye. Akunze gukorwa n'umudirector witwa Chris Easy. Audio zikunda gukorerwa kwa Santana, rimwe na rimwe agacishamo kwa Element. Iyi ndirimbo, mu makuru dufite, ntabwo tuzi neza aho yakorewe, ariko byanze bikunze, nk'uko muri ino minsi tubibona, ahanini indirimbo turasanga ariyo kwa Santana. Iyi ndirimbo Brianna yitezweho ko azaba ari indirimbo nziza. Abantu baribaza: ese DJ Brian niwe wishyuye Niyo Bosco kugira ngo amuririmbe? Ese nuko Niyo Bosco amukunda? Ese ni za nkuru zo mu cyaro za Niyo Bosco zo kuvuga iririmba nk'umukobwa, bwa buzima tumumenyereyeho? Ese ni rwa rukundo yinjiyemo nk'uko tugumye kubyumva babitangaza? Ese ni iki? Ikintu nagushishikariza, genda ukore subscribe kuri Niyo Bosco Official, hanyuma uzumva iyi ndirimbo ntizagucike. Indirimbo nziza, ni umuhanzi ukora ibintu byiza, ni music machine. Binex Placide niko nitwa. Nkumye kugushimira ko udahema kudukurikira kandi ukumva inkuru zacu umunsi ku munsi, ukadushyigikira, ugakanda subscribe ndetse ugakora na share. Iyi ni The Update. Muri The Update y'uno munsi, indirimbo ya Niyo Bosco yitwa Brianna. Nujya kuri Instagram kugira ngo ubimenye neza, ya cyane cyane ya M Irene Murindahabi Irene, uraza gusanga hariho hashtag yitwa Brianna. Buri kintu cyose gikorwa haraza kuza Brianna. Nujya kuri Instagram ya Dumba, uraza gusanga yapostinze agafoto kanditseho ko Niyo Bosco agiye gusohora indirimbo yitwa Brianna. Nujya kuri Instagram ya Niyo Bosco uraza kubisangaho. Nujya kuri Instagram yanjye naho uraza kubisangaho. Kuri Instagram ni Binex Placide. Nishimira ko umuziki nyarwanda uri gutera imbere, nkishimira abahanzi benshi batandukanye, ariko iyo tugeze ku kigero cya Niyo Bosco, then bamwe na bamwe amarangamutima araturenga, tukumva ibyo akora, tukumva bitangaje. Gusa akora ibintu by'ubuhanga kandi byiza cyane. Icyo nagusaba wowe, tegereza kandi kora subscribe hano, naho uze wumva the update y'indirimbo zigiye gusohoka. Nta handi hantu ibyo bintu wabikura uretse kuri BME Empire. Niho honyine ushobora gukura amakuru y'ingenzi kandi amakuru agezweho ku ndirimbo zigiye gusohoka zose zitarajya hanze, amakuru y'ubwiru, ubusesenguzi, ubumenyi, ikoranabuhanga ndetse n'umutekano, byose ni kuri BME Empire. Nta handi wabikura. Wowe ikintu cyonyine usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo amakuru yose ntakaza gucika umunsi ku munsi. Nishimiye ko nabanye nawe muri kino kiganiro, urakoze cyane. Iyi ni The Update News.